Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde, Uhoraho abahe umugisha abamukurikije mu maso he abagirire neza, Uhoraho abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, Uhoraho abahoreho nk'uko namwe mumuhozaho ubugingo. Roho zanyu, imitima yanyu n'imibiri yanyu. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, Uhoraho abababarire. Uyu munsi tugiye kuganira no kwiga ku bintu bijyanye n'urukundo, aho tugiye kureba intambara ziba mu rukundo, intambara ziba mu bashakanye, ziba mu bakundana, ku buryo hazamo amahari n'amashyari. Uburyo ki ushobora kurwana ku rukundo rwawe ntirugucike urureba. Mu bintu nabonye, ntabwo tujya tumenya agaciro k'urukundo. Ntitumenya n'agaciro ko kugira ugukunda by'ukuri. Ntitumenya gutandukanya kwikunda no gukunda uwo mukundana. Akenshi hari igihe kwikunda tubyitiranya no gukunda umuntu. Akenshi hari igihe tuba tutazi n'urukundo icyo ari cyo. Akenshi hari igihe n'iyo tubizi tunanirwa kubitanga. Akenshi hari igihe n'iyo tubitanze ubihaye atabyakira. Akenshi hari igihe utagarurirwa urukundo watanze. Akenshi amahari n'amashyari birahaguruka. Utahaguruka ngo urwane intambara yawe y'urukundo, ugatwarwa urukundo urureba. Birangira umubabaro uguteye, birangira kwiheba no kwiyanga no kwanga abantu ukeka ko nta rukundo rubaho bigusingiriye. Hariho rituwere ushobora gukora ukarwana ku muntu wawe. Izi rituwere ni za magie blanche. Hariho rituwere nyinshi za magie noire zibikora kandi vuba, ariko uba wakoresheje imyuka mibi. Ntabwo naguhisha ko aho ngaho uba ufite umwaku uvanze n'itaka. Bavandimwe, ntihazagire ikintu kibashuka ngo mukorane n'imbaraga z'umwijima ku bintu ibyo ari byo byose. Gusa nanone akagabo gahimba kandi kataraza. Hari igihe ubona hakenewe ubutabazi bwihutirwa ku buryo n'umuntu ashobora gupfa, bikaba ngombwa yuko ukora rituwere ya magie noire, ugatabara uwo muntu, ukirengera ingaruka ziza ko kubaho nyuma, ariko umutabaye bari bamwishe. Aha ngaha biterwa n'uko, wenda reka mbahe urugero. Rituwere ya magie blanche hari uburyo igusaba kwisukura se, gusukura aho ugiye kuyikorera. Kuba ufite ibikoresho bihawe umugisha birimo imbaraga. Kuba ufite impamvu mushyiguzi ugiye gukora ibyo ngibyo y'ukuri, impamvu y'ukuri. Cyangwa se intention yawe cyangwa intention yawe. N'ibindi. Ariko hari igihe umwanzi, umunyeshyari, ayo mahari, abo bakeba cyangwa se abo bagabo batwara abagore b'abandi, aba afite imbaraga z'umwijima akorana nazo, agaterereza usigaye imbaraga z'umwijima kugira ngo zimuhitane.
Ndibuka hari igihe nagezemo nari naramaze kwiga ibyo bya majinwari, narabibonye ariko ntabikora kuko ntago bimbamo. Nuko mara iminsi nganira n'abantu nkajya nirirwa nidoga ngo njye sinakora majinwari ndanyanga mvuga utundi kugira ngo bacometse ku mashanyarazi. Bivuga kabiri isanzure ryanyumva, bivuga gatatu, bivuga kane, bivuga gatanu, ngeze ku nshuro ya karindwi nuko numva mu mutima ijwi rivugiyemo rirambwira riti uyu munsi utinde kuryama, uze kwicara urebe imboneko z'ukwezi, kandi uze kujya kuzirebera ku muharuro nibura nko mu masaa tanu z'ijoro saa sita. Nuko numva iryo jwi rimbwiye iryo ari ryo ndarimenya, ni ijwi Uwiteka akoresha mu kuvugisha abana be nk'uko namwe mwese abavugisha, kandi abakeka ko atari abavugisha burya abavugisha ntimubimenye, cyangwa se n'igihe ntikiragera ariko kizagera, kuko nta mwana w'Uwiteka uva ku isi atavuganye n'Uwiteka. Ibyo mujye mubyibagirwa, ntabwo bishoboka. Arakuvugisha ahubwo akenshi ntubimenya, cyangwa asanga urangaye, cyangwa ugatotesha ngo imyuka mibi ngo irakubwiye. Nuko turiho. Nariryamiye ku manywa mu masaa munani ndaryama, hanyuma ndetse mbyuka mu masaa kumi n'imwe n'igice, nkora siporo, ndiyuhagira, nywa icyayi n'umugati, ndongera ndiryamira, bigeze saa yine n'igice z'ijoro ndabyuka. Nkora meditasiyo y'isaha, ndangije njya ku irembo. Ndagenda nicara ahantu munsi y'igiti. Maze kwicara, hashize nk'iminota 40 numva ibintu bimeze nk'amayogi bigenda bivuga. Ayo mayogi mu by'ukuri ni ibintu umuntu yari afite agenda abicugusa avuga. Aho nari ndi munsi y'igiti ndebye ukwezi gutya mbona haje igicu gihita kigutwikira. Nsa nk'ugiye muri penombre cyangwa se mu kantu k'umwijima, muri obscurite ku buryo uri hariya ku muhanda atambona. Umuntu acaho ageze imbere y'aho ngaho iwanjye, nuko arahitegereza aravuga ngo wowe sha, ngo umunsi naguhagurukiye ngo tuzaba babiri. Atunga urutoki iwanjye, ubwo ndimo ndamureba ntandeba. Arakomeza aragenda. Aragenda, aragenda, aragenda. Ijwi rirangira rirambwira ngo ntufungure umuryango w'umuharuro, ahubwo genda usimbuke uce mu gikari, murahurira nawe mu nzira y'inyuma. Ndagenda nurira Clotilde ngo inyuma. Ndabunda araza ancaho mureba ku buryo nciye nko muri metero imwe n'igice imbere yanjye. Hanyuma aragenda, hari umuntu w'umudamu wari umaze igihe abana n'utwana twe tune. Nuko ahagarara ahantu ku giti, hashize akanya mbona haje undi muntu aturutse hirya, mbona ni umuntu w'umugore bigaragara, noneho ukwezi kwaje. Njye ndimo ndabarebera mu miyenzi. Nuko aramubaza ngo, uwo mugabo aramubwira ngo nguzanye bya bintu byose mwana wawe, ndate ndabizanye. Ati uyu nguyu wa hano se ushaka gutwarira umugabo ukanamwica? Undi ati ibyo rero bizakubarweho. Ati dore amazi, akira amusuka ku biganza, ati yinage mu maso uvuge ngo amaraso ye azampame. Undi abikora vuba cyane, uwo mugore afata amazi ayamusuka mu kiganza, ahita ayisuka mu maso arayakaraba ngo amaraso y'uyu mugore azampame. Umurozi atangira incantation ze, imitongero ye yaratangira, aravuga wowe kanaka ahangaha hagukikije, uca imbere ndaguteze, uca inyuma ndaguteze, uca iburyo n'ibumoso ndaguteze, uzamuka ikirere ukamanuka hasi, uca ikuzimu ukazamuka hejuru se ndaguteze, nteze umuryango n'idirishya.
neza ubutaka, ngo neza ubutaka n'imbariro zawe, neza ibirenge, neza inkokora. Aravuga arangije akubita akantu hasi, agakubisa hasi, numva umuntu mu nzu aho kuri uwo nguwo barimo baroga, numva umuntu aratatse, mpita mbona ko ari wa wundi ikintu gicumise bari kuroga. Nuko abo mu nzu aho ngaho baba barabyutse, abandi bikinga ku ruhande barakomeza baravuga, atangira guhuha ibintu by'amafu y'amafu yabo baba bafite bagendana. Uko ijwi rirambwira riti ngaho ko araritwereye amaji branche ukize uyu muntu, ryambwiye risa nk'iriganira bisanzwe, nta kunseka kurimo, nta kunnyega. Ngaho ko araritwereye amaji branche utabara uyu muntu. Icya mbere, imbere yanjye hari champuwere cyangwa se ako gatsiko k'abo barozi babiri bagiye kurogesha, n'ubwo bose ari abarozi. Cya kabiri, urimo kurogwa ntago yisukuye. Cya gatatu, kugira ngo mugereho ndaca imbere y'abo barozi nsanga nta ritwere mfite, muzo nize nyinshi ntayo mfite ndi bukoreshe, ndayibura. Kugira mu mutima intege gukora ritwere ya maji branche ya maji noire. Ijwi nibwo rimbwiye riti kandi umaze igihe uvuga ko nta ritwere ya maji noire wakora. Numva wa muntu w'imbere aratatse, nibwo navuze nti ndayikora, ingaruka ndazirengera. Noneho nibwo ijwi ryambwiye ngo bituruka aho ngaho, kureba iburyo bwawe, ndahareba mpabona itafari rihiye yari ryarasagutse aho bubatse. Aho bari bahagaze iruhande rwabo hari ikintu cy'ikibati cyegetse ahantu. Cyukuri rambwira ngo iryo tafari rihamagaremo umwuka witwa gutya na gutya, iryo bati urihamagaremo umwuka witwa gutya na gutya, hanyuma uvuge aya magambo ndayabwirwa atatu yonyine n'atanu. Nuko hanyuma ukubite iryo tafari kuri icyo kibati. Nuko uwo mwanya nahise mbikora, uwo mwuka ndawuhamagara uranaza nyine, ndabibona ko waje mpamagara n'ujya mu uwo mwuka wagombaga gukoresha itafari, hama mpamagara n'ujya mu ibati, ndangije mfata rya tafari ndikubita mu ibati. Mu by'ukuri uwikanze wa mbere ni njyewe, kuko byakubise nk'inkuba, niba muzi inkuba, kwa kundi bavuga ngo ikoze hasi. Byakubise nk'inkuba, uwa mbere waguye ni njye. Wa murozi na wa wundi wagiye kurogesha wa murozi kazi bikubise hasi, umugore arahwera, umurozi arahwera, njye nakubise akabuno hasi, ariko ndirose zisando gira ndahaguruka. Noneho ijwi rirambwira riti fata ibyo uwo mugabo afite biguye biri mu kantu ubimumene hejuru, ubundi wigendere. Mpita mfata akantu k'agasaho yari afite, ibyo yari afite mbimumena hejuru asinziriye, hanyuma tongera nsubira mu mirenzi ndigendera. Mu gitondo cya kare aho bagiye kurogesha, ashaka gutwara umugabo wandi ariko agasiga yishe uwo mugore, mu gitondo yarasaze. Ibyo mbabwira ni ukuri. Yamaze iminsi itatu agenda avuga ngo ntabwo ari jyewe uroga kana, nari ngiye kuvuga izina abantu bari guhita bamumenya ngo ntabwo ari ingero ze kanaka, ngo turi ngo biriya ngo Claude ngo ashobora kuba akeka ko ari jyewe wari uzi uriya muntu, kandi akamvuga atari jye mugabo w'uwo nguwo, n'uwo muntu twari tutaravugana, uwo nguwo barogaga nari ntarana namuvugisha mu buzima. Yamaze iminsi itatu azenguruka mu mudugudu ameze nk'uwahanzweho, akinjira muri buri nzu ajya n'aho ajya, aho ADEPR ifite urusengero ajyamo,
arasenga, bavuze igihe cyo kwihana arahaguruka ati rwose ati ngiye mfite ikibazo ati biruka bavuga ko ndi umurozi ati biki n'ibiki. Umupasiteri wari uhari wari mu mwuka aramubwira ati ariko se ibyo bavuga si byo. Undi araceceka ati ntabwo wagiye kurogesha. Undi ati nagiyeyo. Amasaha bavuga ko uri umurozi ukaba utari we nihehe. Ariko asubiye inyuma uwo murozi we yaje gukanguka mu gitondo aragenda ahata ibintu bimwe na bimwe birimo utugufwa n'utuki twose. Kuva icyo gihe arwara ibintu mu maso birimo amashyira. Aho yajyaga kunywa agacupa yarababwiraga ati hari umugore uri hariya w'umurozi ati kandi agomba kuba akorana na Claude. Nuko uwo mugore ntabwo yigeze amenya ko namutabaye gutyo kandi na mu by'ukuri si byari ngombwa ko amenya kuko sinanjye wamutabaye n'uwiteka. Hanyuma umugabo we araza amusaba imbabazi, amubwira ukuntu yagiye gusambana, amubwira ukuntu bamugaburiye ibintu ariko akareka akananirwa kubyiyaka ko hari umuntu wabimuhanuriye witwa Claude. Akaba we twari twaraganiriye yakundaga kujya gukora ibiraka byo kubaka nkamurangira akazi yavayo tukica tukaganira. Nuko nisanze nkoze rituweli ya majinwari. Icyo gihe imyuka ibiri nahamagaye ngeze mu rugo nandikiye uwari uhari mesaje ndamubwira inti fata ku mazi ameze gutya na gutya ufate umunyu ufate iki n'iki hanyuma usohoke ubitereke hanze yongere usubire mu nzu. Usohoke ufite ibi n'ibi bya protection kandi ntihagire umwana ukoma inyuma. Nusubira mu nzu ntureba inyuma. Arabinzanira ndagenda mbijyana ahantu hirya. Bavandimwe gufata amazi arimo umunyu arimo ibiki kuyakaraba mu masaha cyenda n'igice. N'ukuntu nanga amazi ashyushye akonje nkunda gukaraba amazi ashyushye. Nuko narangije kuyakaraba ndimo njye na sekategeri ndi kujugumirwa nza kwinjira mu nzu ndagenda ninjira mu cyumba mpita mfungura ndaryama. Nabyutse bukeye nko mu masaha saba imbeho yanyishe numva afite umuriro ariko umuriro waterwaga n'umwuka wa nkubise muri ya myuka nari nahamagaye. Nuko namaze igihe kingana nk'iminsi nka 75 nkora purifikasiyo buri munsi zitandukanye iyo myuka ibona kumvaho burundu. Kandi muri icyo gihe cyose nirinda kugira umuntu nkora mu ntoki cyangwa uwo nakora uwo ari we wese. Ibyo ni ibintu byari bibaye mu ijoro rimwe nanabiteguye kandi nshyigikiwe n'imbaraga z'ijoro. Ariko niba utese wambwira ko namaze iyo minsi yose 75 ndwaye imeze gutyo mfite umuriro ntawe uza kuva najya ku musarani nkituma umusarani umeze nk'uruhinja rukivuka. Nuko nahinsegeye nicyo noneho nk'ingurube naryaga amabere atatu y'igitoki nkayamara kandi ubundi sindenza rimwe cyangwa rimwe n'igice cyangwa nakora ishyano n'abiri ariko najya gatatu nkanywa igikombe cy'ubunyobwa nkati igikombe nkakimara hashira amasaha nk'atanu nkumva ndongi ndashonje mu ngira. Nuko nsigaye ndya rwose cyane. Ubwo rero ukibaza umuntu guhora muri majinwari buri munsi ahamagara aba hari umuzimu ugenda ntabwo aba ariho. Ni ikoraniro ry'imyuka mibi n'imbaraga z'umwijima. Rero icyo nashakaga icyo mbabwiriye ibi ngibi ni uko mushobora kuzabona za rituweli za majinwari ku mbuga nkoranyambaga hanyuma mukajya kuzikora. Bavandimwe umunsi bababonye mutora amashashi mu muhanda ntimuzavuge ngo ni hakurya y'ubuzima kuko jyewe ntabwo nigisha rituweli za majinwari. Ni ukora rituweli ya majinwari ugatora amashashi cyangwa ukambara ukuri uko wavutse ukajya muri defile de mode mu gihugu cyose wambaye ukuri uko wavutse wumva ari byiza ntuzavuge ngo hakurya y'ubuzima. Ahubwo izo mbuga nkoranyambaga zigisha amarituweli mumenye ko 99% izo mbuga ziri sataniki
ushatse nabakorera liste y'abantu b'abasataniste barimo bigisha abantu, bakabavugisha amagambo runaka yo muri vodu, bakabavugisha amagambo runaka na protection yayo bababwiye, bakabavugisha amagambo runaka yo muri egoesi no muri necromancy. Hariho uburyo umuntu aba agomba kurindwa kugira ngo icyakoze cyose kitamugaruka. Iyi rituel ngiye kubabwira ni rituel yo kuba ufite umugore bagashaka kumutwara, ufite umugabo bagashaka kumutwara. Ahangaha rero iyi rituel nta ngaruka ifite kandi ni ya magi branche. Ahangaha wakoresha ifoto ye cyangwa se waba utayifite hari ukundi wabikora, gusa ikintu mugomba kumenya iyi rituel nuyikora kugira ngo usenye umuntu runaka utazi neza yuko yagutwariye umugore cyangwa utazi neza ko yagutwariye umugabo, ntabwo iri bukore kandi urabarwaho ubugome. Uzakubitwa gatatu, gukubitwa byo uzakubitwa. Muri iyi rituel nanone ushobora kuba utazi izina ry'umuntu wagutwariye umugore cyangwa umugabo. Ese wabikora ute? Iyo utazi izina rye wandikaho yari umugabo ihabara, iyo ari umugore uvuga mukeba. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ni ikihe gihe wahitamo cyo kuzakora iyi rituel kugira ngo ikunde? Ubundi ushobora gufata umunsi wari wo wose kugira ngo wirukane ihabara n'indaya igutwariye umugabo, cyangwa se kugira ngo wirukane iryo habara n'uwo mukeba wari we wese. Ariko iminsi imwe n'imwe iyo uyihisemo ya rituel igira imbaraga cyane. Iyi rituel iba igenewe gusibanganya, guca isano abo bantu babiri bafitanye. Urugero, niba abo bantu bavugana kuri telefoni bakavugana nabonye telefoni zarabaye porono nazo abantu basigaye bazivugiraho ibishitani bagasambanira kuri telefoni, iyi rituel ibyo bintu irabica. Umwe bashobora kumwiba telefoni, undi igapfa, undi ikagira gute. Isano ribahuza abo ngabo basambana riracika. Iyi periode nziza wakoreramo iyi rituel ni periode ya lune décroissante. Lune décroissante. Cya kabiri, umunsi mwiza, ahangaha ni imboneko y'ukwezi ya lune décroissante. Donc ukwezi kugabanuka. Kufite inyuguti ya D. Umunsi w'icyumweru mwiza ni umunsi wo kwa kabiri. Kuko umunsi wo kwa kabiri ni umunsi wa rituel za protection na rituel zijyanye na relation familiale, imibanire y'abantu mu muryango wabo. Ni byiza rero guhita mu munsi wo kwa kabiri mu gihe cya periode de la lune décroissante kugira ngo ukore iyi rituel wirukane iryo habara, iyo ndaya, cyangwa se wirukane iryo habara uwo mukeba. Ahangaha bisaba ko uba ufite isano rifatika n'uwo nguwo bashaka gutwara. Ni ukuvuga mugomba kuba mukundana, mwarabibwiranye mwembi, mwarakundanye mbere y'uwo nguwo uje kwinjira akaba aje kunyaga, muba mubana ari umugabo n'umugore, cyangwa muba mubyaranye munabana hamwe bagashaka kumugutwara, cyangwa se mwaranasezeranye
babiri ari umugore n'umugabo mu buryo bunyuze mu mategeko nk'uko igihugu cyacu kibitegeka. Ni ibiki uzakenera kugira ngo ukore iyi rituwere? Bibaye byiza wabona ifoto ya wa wundi ushaka kugutwarira umugore cyangwa umugabo, hanyuma ugashaka urupapuro ukandikaho izina ry'uwo muntu, izina rye, ugashaka vinegre. Aha ngaha wakoresha iriya vinegre, iriya mujya mushyira muri salade. Hanyuma ugashaka buji y'umukara. Buji y'umukara uramutse uyibuze, buji y'umukara igomba kuba irisharije, wakoresha buji y'umweru irisharije. Ugomba gushaka urusenda cyangwa se piripirimanga. Piripirimanga ngira ngo murayizi ya manywa mu cyayi, ariko iyo ugize ubonye urusenda rwa rundi. Hanyuma ugomba gushaka n'amazi y'umugezi atemba cyangwa y'isoko. Muri iyi rituwere mwirinde ntabwo ukoresha amazi y'imvura. Ku byerekeye ifoto, mumenye yuko udashobora kuvuga ngo ifoto ye ngo nyifite kuri smartphone cyangwa kuri mashine ngo niyo nzakoresha. Ifoto ye ugomba kugenda ukayemprima bakayigushyira ku rupapuro. Nubona nta foto ufite, ufate urupapuro wandikeho izina rye ukoresheje ikaramu y'umukara. Wandike izina ry'uwo muntu, wandike itariki y'amavuko, ukwezi n'umwaka, cyangwa se niba nta kwezi n'umwaka n'amatariki ufite, wandikeho prénom ye. Yitwa Angelique, yitwa Jeanne, gutyo ibintu nk'ibyo ngibyo. N'amazina ye ariko niba utayazi, ukaba uzi ko umugabo wabasambana cyangwa ukaba uzi ko umugore wabasambana, ku rupapuro wandikeho Marivare, mukeba wanjye, cyangwa se ihabara, ihabara ry'umugabo, cyangwa se mukeba, niba utazi amazina ye. Ibyo byose birasimbura izina, bisimbure n'ifoto. Niyo mpamvu muri mu magambo uri buze kuvuga, niba utazi izina rye nta n'ifoto wawe, uravuga mukeba wanjye. Icyo gihe mukeba nyine wawe usambana n'umugabo wawe biramufata. Niba ari umugabo ugutwarira umugore, uravuga ihabara. Muri incantation uraza kuvuga ihabara. Hanyuma rero ku byerekeye buji mujye mwitwararika. Nugenda ukagura buji nini ndende cyane yaka iminsi itatu, bizagusaba ko utegereza iminsi itatu. Rero kuri iyi ritwere ushobora gufata buji ugakataho ntoya iri bushire vuba, ukaba ariyo ukoresha, indi ukayisiga. Atari ibyo, no gukoresha buji nini bizagusaba kurindira yuko ishira. Ubwo rero uzamara iminsi itatu warataganga yuri aho ngaho ureba nk'insibuko iri hano ntavuze. Muri incantation rero amagambo uzakoresha ni aha ngaha ruzingiye. Ntabwo uzayandika ku rupapuro ngo uze kuyasoma, ugomba kuyafata mu mutwe. Ugomba kuyafata mu mutwe, nta kuyandika ahantu ngo urayasoma mu gihe uza kubukora gahunda. Uribeshya, ntabwo byakwemera. Reka turebe uko tugiye kubikora. Urashaka ahantu mu cyumba hatuje, uracana ububani bwa riba, ni itegeko. Ariko mbere yo gucana ububani bwa riba muri icyo cyumba, urabanza uzimya amatara, amashanyarazi urayazimya, kandi biraba ari nijoro kuva saa mbiri kuzamura. Amashanyarazi urayazimya, ucane buji y'umukara niyo uheraho. Numara gucana buji y'umukara, ucane n'ububani buri bumoso bwawe. Hanyuma imbere yawe urahashyira ifoto ya wa wundi ugutwarira umugore cyangwa ugutwarira umugabo.
uyitegereze, utekereze ibibazo iguteye byose uko bingana. Aha turavuga niba ufite ifoto, utekereze ibibazo byose uwo muntu yaguteye, ubitekereze, urebe umubabaro, urebe intonganya, urebe amahoro make ari mu rugo. Nurangiza umubabaro wawe umaze kuzamuka ugeze hejuru, urasubiramo aya magambo, uravuga aya magambo uti, ngiye kubanza kuyavuga mu Gifaransa, hanyuma ndayashyira no mu Kinyarwanda. Aujourd'hui, j'invoque les forces supérieures, les pouvoirs puissants, afin que vous puissiez m'aider. Je veux que cette personne quitte ma vie à tout jamais. Faites que je n'ai pas peur d'elle. Cyangwa de lui. Hano retuvuga izina rya wa muntu. Mujojwe rubanjo. Sinshaka, je ne veux plus que tu me fasses souffrir. Maintenant, il est temps de partir. Que tes efforts pour revenir vers ma famille soient brisés. Je ne veux plus que le calme, la paix et la tranquillité. Ugerekeranyije mu Kinyarwanda, uravuze uti, uyu munsi mpamagaje imbaraga zisumba izindi, ubutware bushobora byose kugira ngo mumfashe. Sinshaka, ndashaka, je veux que, ndashaka ko uyu muntu amvira mu buzima iteka ryose. Mumpe kutamutinya. Mujojwe mujango, sinshaka ko umbabaza. Ubu ngubu ni igihe cyo kugenda ukamvira mu buzima. Umuhate wose uzagira wo kugaruka mu muryango wanjye uzabe impfabusa. Ndashaka umutuzo, amahoro n'umutekano. Nurangiza urafata ya vinegre uyisuke kuri ya foto, kuko ifoto iri imbere yawe iragaramye. Urafata ya foto uyisukeho vinegre. Nurangiza urakora muri bya piripiri manga ushyire ku maso ya wa muntu mu buranga bwe, uba ari uhera. Iyo uhahereye wa wundi bakundanaga yamurebye ahita yumva amwanzi. Urahera mu maso ugende usukaho ya piripiri manga, umanuke ku ntugu, ku mabere, ku nda, umanuke hepfo paka ku birenge. Hanyuma rero urafata ya foto uyihine uhereye haruguru imbere yawe, umanura wiyegereza mu gatuza, urayizinga ku buryo ibasha kujya muri ka kantu karimo amazi. Icyo gihe iyo boro washyizemo amazi y'umugezi cyangwa y'isoko yaba ari nka ka gasorori gatoya mukunda kunyweramo isupu potaje, ariko ikintu cyose uri bukoreshe ntikibe ari ikintu cy'icyuma, ahubwo ukoreshe igikozwe mu giti, igikozwe mu ibumba, muri za meranine n'ibindi. Donc wakoresha n'amasahani, wakoresha se n'ikintu cy'ikirahure, ariko ntukoresha ikintu cy'icyuma. Iyo foto mu gihe uza kuba urimo uyishyira muri ayo mazi, uraza kuvuga ngo kubw'ububasha bw'imbaraga zisumba izindi no kubw'ububasha bw'ibigize isanzure bine, les quatre éléments, ugomba kuguma kure y'umuryango wanjye kuva uyu mwanya. No kuvuga ngo par le pouvoir des forces supérieures et des quatre éléments, tu dois rester loin de ma famille dès maintenant. Nurangiza urahuha ku ifoto ye iri muri y'amazi izinze. Bitigeze niba utabonye ifoto wanditse preno ye, niba utazi na preno ye wanditse amazina ye
itariki, ukwezi n'umwaka. Niba ibyo ngibyo utabizi, uzi izina rimwe Angelique niryo wanditse ku rupapuro ukoresheje ikaramu y'umukara. Niba niryo zina utarizi noneho wanditseho niba ari umugabo ihabara, niba ari umugore mukeba. Urahuhaho uvuga aya magambo. Uravuga prénom ya wa mukobwa niba uyizi, uvuga ngo Angelique. Angelique, quel air te fasse disparaître de ma vie? Que par le vent tu restes loin de ma famille? Que le feu consume ta force? Que tu ne perturbes plus ma tranquillité? Bivuze ngo Angelique, umwuka cyangwa se ikirere kikuzimize mu buzima bwanjye. Kubw'umuyaga ugume kure yanjye n'umuryango wanjye. Umuriro uyongobeze imbaraga zawe, ntuzongere kumbuza amahoro na rimwe. Ibi ngibi nabagira inama imeze gutya. Aya magambo ushatse waba uretse kuyavuga, waba uretse gushyira ya foto mu mazi ukabanza ukayavuga ahangaha uko ari abiri. Donc muri cya gihe urimo uzinga ifoto nibwo bavuga ngo par le pouvoir des forces supérieures et des quatre éléments tu dois rester loin de ma famille dès maintenant. Hanyuma rero ugahuhaho, wamara guhuhaho cyangwa ku ifoto cyangwa kuri pleno cyangwa se kwihabara cyangwa se kuri mukeba, ukavuga aya magambo yandi quelle est ta face disparaître de ma vie, gutyo gutyo. Hanyuma noneho ya foto ukayishyira mu mazi. Mu gihe umwishyira mu mazi rero nibwo wavuga ngo qu'avec cette eau tu ne retrouves plus ma trace, que ton influence néfaste soit brisée par la glace, quand ce sort sera serré et scellé tu ne seras plus un poids, quand son mélange sera enterré tu ne pourras plus rien contre moi. Ô puissance supérieure, merci pour votre aide et votre protection. Ubwo uvuze ngo icyo bavuga ngo ku bw'aya mazi ntuzongere kumbona aho nyuze arimo hose, ukunsikamira kwawe kubi kuvunagurwe n'urubura. Iki gikorwa nikimara gushyirwaho ikimenyetso ntuzongera kundemerera. Uru ruvange nirumara guhambwa ntacyo uzongera kunkora. Imbaraga zisumba izindi, murakoze kubw'ubufasha bwanyu n'uburinzi bwanyu. Urareka iyi buji yake ishire. Wibuke ko nakubwiye ko niba ufite indende cyane ugomba kuyicamo agace gatoya uri bukoreshe rituweli, ukayishyira ku ruhande. Niba ufite za zindi twa tundi dutoya musanzwe mukoresha karakarahagije. Hanyuma kuko uko umara umwanya munini kuri iyo buji amasaha 2-3 cyangwa 4 niko ukomeza gutekereza ibyo gukorera, niko urituweli urimo uyimbaraga. Ibisigazwa bya buji yamarira yatembeye ku meza ugomba kuyajugunya muri pubele. Hanyuma rero urafata cya kintu kirimo ya foto, ifoto irimo vinegre imbere na pilipili manga cyangwa n'urusenda, ubonye urabona rwa rusenda rutukura bajya bacuruza mu isoko, rura rusenda nabwo urubonye waba ari gukoresha mbere mu mwanya wa pilipili manga. Urafata cya kintu rero kirimo ya foto ugishyire muri firigo iminsi itatu. Iminsi itatu nirangira uzayihengere ari ninjoro, uzagenda ubifate bizaba byabaye barafu, ugenda ujya ahantu hiherereye uvuga uti ce sort est scellé par les forces supérieures, Angelique reste loin de moi maintenant, ainsi soit-il. Uzavuga uti iki gikorwa
gishyizweho ikimenyetso n'imbaraga zisumba izindi. Angelique, uhore kure yanjye kuva uyu mwanya. Bibe bityo. Uracukura aho hantu ubishyiremo, utabe numara gutaba, urahindukira mu cyerekezo inshinge z'isaha zigendamo. Urahindukira ugana iburyo, uva ibumoso ugana iburyo, ugende. Ntiwibeshye ngo uhindukire urebe inyuma. Ntiwibeshye ngo uhindukire urebe inyuma. Bisubiyemo, ntugende ngo ugere imbere ngo reka ndebe aho mbishyize ngo nzajye mpamenya n'iki. Ugomba kuba warahagenzuye mbere, ntuze guhindukira urebe inyuma, s'il vous plaît. Ibintu byose waba ubyishe. Ngayo nguko iyo rituweli, abantu mufite abantu bahazengereje batwarira abagabo, bagatwarira abagore, muyikore. Ariko niba wowe urihabara, ntuyikore. Niba ushaka gutwara umuntu w'abandi muyikora, karakubaho. Dore ndabivuze hakiri kare. Niyo abantu bikundanira, babana cyangwa bakundana, wowe ukaba waraje nyuma, ntabwo ugomba kuyikora. Ahubwo wowe niba ubana n'umuntu wawe, niba mwarabyaranye, niba mwarasezeranye, niba mukundana, wa wundi akaba yaraje nyuma ashaka kumugutwara, urayimukorera. Iyi rituweli uyikoreye nta kimutwara, ahubwo hagati yabo haza urwangano. Icyo ni kimwe. Ibintu runaka bashaka kumvikanaho bikabananira. Icyo ni ikindi. Wa mugabo yajya abona uwo mugore wawe yashakaga gutwara akabona arasa nk'impimbi, akabona arasa nk'agasamunyiga. Wa mugore se washakaga kugutwarira umugabo bajya barebana bakabona barasa nabi bombi, ibintu bashaka gukora bagatongana bikaba bibi cyane. Ngayo nguko, ntawupfa, ntawugenda ngo abe umukene, ntawusara, ntawugire gute, ni ugushyira icyo bita meza tante a tous les plans. Ubwumvikane buke mu mpande zose zibahuza. Nguko uko maji branche ushobora kuyikoresha ukitabara. Ni byiza ko nawe iyi rituweli wajya kuyikora wabanje kuyisukura, ugasukura n'aho uzayikorera. Ni byiza ko iryo cupa cyangwa se icyo kintu washyizemo urwo rupapuro, iyo foto se, n'ibijya muri firigo, ni byiza ko nta wundi muntu uzabikoraho. Niba udafite firigo, shaka mugenzi wawe, hanyuma umubwire uti nari mfite umuti, uti nubwo uyu muti ari mubi ushobora no kwica umuntu, ariko nari mfite umuti, uti nashaka kugera kuwushyirira muri firigo, ariko ntazagira umuntu uwukoraho. Agomba kuwushyira muri frizeri hahandi hakonja cyane bikaba barafu. Hanyuma rero munyumve neza, nihashira iminsi itatu uzagenda utware umuti wawe, kandi nuba wabaye barafu ntabwo bazaba babashije gukoramo ngo barebe yafoto cyangwa bagire gute. Ahangaha iyo ubishoboye ukoresha n'agacupa k'amazi, yafoto ukayizinga ikamera nk'isigara ugashyiramo imbere. Ariko kabuzi uburyo ako gacupa k'amazi uzagakata ukavanamo bya bintu, kuko aho ngaho ukoresheje agacupa bisaba yuko barafu uza kugenda uyivungagura n'akagapapuro n'ayafoto byose bikavugagurika. Ibyo byo biba bigoyemo gakeya. Ariko ushobora no gufata rya cupa ukagenda ukarihamba, wamara kurihamba ugafata urundi rusenda rwinshi ukanaga hejuru, warangiza wabona nyiramunuka nabi aho hafi ukayishyiraho ukabishyingura ukigendera. Nyiramunuka nabi niyo kugira ngo imbaraga z'umwijima bakoresheje baroga umuntu wawe zitazagaruka zikamuzonga cyangwa se nabi zikakuzonga.